dutangiranye n'umugore wari ugiye kwa muganga kwipimisha. Arimo aratambuka, bantu mwambara inkweto za ntushingeho, dore ibyamubayeho. Urukweto rwaravunitse, n'akaguru nyine umuswita wikanga karahinamirana. Ahita ataka cyane avuga ati Mana mfashe Nyagasani, hari ibyatangiye kuza. Wibuka aratwite kandi arakuriwe, inda n'imvusi. Yarari muri bya bihe nyine ujya kubona ukabona isaha n'isaha wabyara, nawe ntiyarabyiteguye. Hari umusore watambukaga aho agiye kwisabira akazi, nawe arebye abona umuntu arakuriwe kandi abona urukweto rwavunitse, abona atangiye kujya hasi. Rero nk'umuntu utekereza, nk'umuntu ugira umutima, ntago wagenda usize umuntu nk'uyu nguyu. Sinzi umutima wawe ahantu waba uherereye uramutse ugiye umusize. Ubwo wa musore yahise aza aramwegera avuga ati Ma bigenze bite? Atumva urukweto rwanjye ruravunitse. Amukoraho aramubwira ati none se nkujyane kwa muganga? Ati reka nkujyane kwa muganga. Sibyo? Ati wapi, ntago ari byo nshaka. Umugore yaramuhakaniye ati ikintu ushaka muri aka kanya, wumve ikintu nkeneye muri aka kanya ntago ari ukujya kwa muganga. Atari kuri kubona ko ugiye kubyara, reba urakomerewe ugiye kubyara, igisubizo nuko nakujyana kwa muganga. Ati wapi, icyo nshaka muri aka kanya genda nkoreshereze urukweto urunzanire, hanyuma rero rwambare ndaza kwihagurutsa ngende. Hari abantu bataba bakeneye ubufasha kandi wowe ubireba ko abukeneye ariko wakihagararaho. Yafashe rwa rukweto aramubwira ati genda urunkoreshereze urunzanire hano. Mwibutsa gukanda subscribe niba ari ubwa mbere ugeze aha ngaha, urebe ko wakoze no kuri ako kantu ka like, ubundi njye nkwereka utuntu twikorera. Yamuhereje rwa rukweto aramubwira ati genda urukoreshe, hanyuma rero urunzanire, ibindi ndaza kubimenya mu nyuma. Umusore aramubwira ati nose ko nta mafaranga mfite, ndarukoresha muki? Kubw'amahirwe yahise abona amafaranga yatakaye. Uyu mugore afite amafaranga menshi mu gasakoshi ke, muze kubizirikana. Aramubwira ati ndajyana aya ngaya. Yari amadolari ijana gusa. Rero amadolari 100 mu manyarwanda ni ibihumbi 140. Nawe uri kumva n'amafaranga menshi cyane. Niyo yatwaye ngo agiye gukoresha iki? Urukweto. Uyu yasigaye hanga ari kuribwa ariko arihangana. Uri ababyeyi b'abamama ahantu muri hose, mbonero no kubasuhuza rwose muri intwari. Imana ijye ibaha umugisha. Twe nk'abana banyu mwabyaye nta kintu twabona tubitura, kuko muba mwaraciye muri byinshi ku bwacu. Wa musore yaje aha ngaha, yaturutse inyuma y'umuganga, ahita amuterura ikirenge, agomba kumwiba urukweto ku bubi no ku bwiza. Hari umuntu ukeneye urukweto kandi byihutirwa. Wa musore arebye abona urukweto ntabwo ruhura n'urwuriya mu mama yari yambaye. Yarahindukiye agiye kumukubita. Umusore ahita atambika, igipapuro yari afite kiriho n'amafaranga. Ndetse ahanga umusore nta kindi yakoze. Yaramubwiye ati naguha n'amafaranga ukangurisha izo nkweto zawe. Wumve neza aka kantu, uyu mukobwa yari afite inkweto yiguriye ibihumbi 30, none bamuhaye 140. Gatekereza ako kantu nawe umbwire, ayo mafaranga wayanga? Ugereranyije muzi kubera iki se ushaka kugura zino nkweto? Ati please zirihutirwa cyane, zirakenewe cyane kandi umuntu uzikeneye, please ndakwinginze mufashe, arakomerewe, arazishaka cyane. Uyu mukobwa yabitekerejeho, barakwereka uyu nawe yatangiye gushaka ukuntu yakwitabara akavariya, kuko wibuka ahantu yicaye ni mu muhanda, atitaye ngo akarenge kavunitse, yagombaga kugenda. Undebere nawe intambara ababyeyi bacu baba bararwanye kugira ngo tubeho, rimwe na rimwe ugasanga twari buhana haburira ubuzima, ariko bagakomeza kurwana gisirikare kugira ngo barebe ko badutabara. Umukobwa yemeye amafaranga, aravuga ati shaye amafaranga sinayahusha, ndayemeye, inkweto ndaziguha rwose, sibyo? Zifata uzijyane. Umukobwa yahise atanga inkweto ze. Nkomeza kubibutsa kandi, niba waribwa ibintu byawe ushaka kubigaruza, izo nimero ziri kuri screen, uwo muganga yabigufashamo. Ikindi kandi, niba ujya ukora ibintu ukabona urahomba umunsi ku munsi, amafaranga wayakorera ntumenye haciye, uyu muganga yabigufasha. Wabuze urubyaro, ese nayo ndayawe barayizinze ntabwo ubyara, rwose arakuzingura ukabyara. Nawe wabuze umugabo, abigufashamo. Urwaye igifu se, amibe, diabete n'ibindi bigiye bitandukanye, indwara zose zibaho, uyu muganga arazivura. Ndetse abantu b'abagabo nyine bananiwe no gutera akabariro mu buriri, mu muhamagara araza kubafasha. Ibyo byose arabikurikirana. Sasa uyu musore agiye kugenda, uyu mukobwa aramubwiye ati uri kumva se nasigara ameze gutya? Ndashaka usigira izo nkweto wari wambaye. Wumva aka kantu bisobanuye ngo umusore agende n'ibirenge asigira inkweto ze uriya mukobwa. Uyu nawe yaragurutse agenda acumbagira, ariko kubw'agaciro az'umwana wamufitiye,
kubw'urukundo akunda umwana we arakomeza aragenda ntago yahagarara. Umusore yabitekerejeho, nose ubu kuko ngenda nambaye ibirenge wa mukobwa we, ko nakwishyuye twaguze kubera icyumva ko nagusigira inkweto zanjye sibyo, warise nkagenda kuko kandi uri kureba ahantu ndi kunyura ni mu mabuye. Atumva ntago wancika rero, niba utansigira izawe nanjye sinagenda nambaye ibirenge ngarurira inkweto zanjye, kandi izi nkweto umusore arazikeneye cyane. Yaravuze ati okay, nta kibazo, buretse ho gato ndaje nkwereke nyagasani. Umusore yahise afata umwanzuro undi muntu wari we wese atapfa gufata, yiyemeza gukuramo inkweto ze. Azi uno mukobwa wenda we agende n'ibirenge nta kibazo, ariko atanga ubufasha. Ese nawe ujya wumva ufite umutima wo gutanga ubufasha? Agiye kugenda umukobwa yaramubwiye ati ndabizi aha ngaha afite utuntu twagufasha, wenda wapfa kwambara no masashi yagufasha ntugende ukandagiza amasogisi yawe hasi nyagasani. Nawe unyumvire ngo ubufasha yaramuhaye, ngo amuhaye ubufasha bwo kugenda yambaye amasashi. Nawe undebere, umusore nta kundi yari kubigenza, nta nandi mahitamo yari afite. Yahise afata ya masashi nyine arayambara. Yabigenza ate se? Agenda yirukanka, inkweto ze azisigiye uriya mukobwa. Ese basi warazambara? Witekereze urebe. Mwibutse gukanda subscribe, kandi niba utarayikandaho umenye kuri gucikanwa. Aha niho hantu honyine usanga udukuru tw'ubwenge kandi twigisha. Wowe bikore gusa uzanshimira mu nyuma. Barakwereka wa mukobwa yahise afata inkweto z'uriya musore, arangije azijugunya hejuru. Aravuga turi kubona nta kwambara bino binyusi se? Hari n'abantu bahemuka babishaka, umuntu akagukorera ubugome ku bushake. Ubu se ko azimwambo yazikojeje iki? Kwari ukugira ngo gusa nyina mu nyunzure. Umukobwa yari yifitiye izindi nkweto mu gasakoshi ke. Byose yabikoze abishaka. Hari abantu bagenda bafite na twa reserve ku ruhande, ku buryo naza gukenera ubufasha ku ruhande ari buze guhita yifashisha, ahita abikora byihuse nta wundi muntu akeneye. Uyu mukobwa rero nawe yari umwe muri abo ngabo. Yahise avanayo utundi dukweto twiza, natwo tw'abasireyi twiza cyane, abari twayitatamo. Ndetse uko yari ari kuzambara, tugaruka hano ku ruhande. Disi wa mumama wacu ugiye kubyara, urugendo rwamukomeranye. Sasa hari abaryaka ari aha ngaha baba bashaka amafaranga y'ubuntu. Aba tubita abayuko, abasuma ni ibisambo. Hari igisambo cyamubonye, kibona umuntu ari kugenda ata amafaranga kandi igisambo cyo cyaburaye. Hari n'abantu biba rega atari nuko baburaye. Hari abantu biba nyine kugira ngo bongere ibyo bafite, hakaba n'abandi biba kugira ngo baramuke. Abo bantu rero baratandukanye bose. Witegereze, wa mumama yaje hanga kwicara ku gatebe, cya gisambo kimukurikirana. Uko yakarebye hirya disi ari kuribwa, ari kugise. Barakwereka nga cya gisambo cyahise gifata sakoshi ye kirayijyana. Cyarayijyanye, gusa mu rugendo rwacyo kiri kugenda kirukanka, cyumvise urahangari kugise. Ari kuribwa cyane. Nakubwiye ngo kereka utagira umutima gusa. Ese wakwiba umuntu nk'uyu nguyu? Igisambo nacyo cyagize umutima. Umunyurabwenge gishyira mu nyurabwenge kiravuga ati shaka kwiba uyu muntu rwose nta kintu naba nkoze, rwose naba nikojeje ubusa. Hari n'umuntu wibuka abona amafaranga umwibye ntacyo azakumarira ukayamusubiza. Kikimara gushyira sakoshi hasi, byahuriranye n'uko wa mugore ahise ayifata. Wa musore nawe aragarutse avuga ati we wagisambo uratekereza uri gukora ibiki? Cyahise kimubona. Sasa uyu mugore we ibyo kuba yari ari kwibwa nta nicyo byari bimubwiye. Hari situation ugeramo ukumva amafaranga nta gaciro kigufitiye, ukumva nta kintu na kimwe kigufitiye agaciro. We yari ari kwitekereza kubijyana n'igise. Mwabantu mwe njye numva abantu bavuga ngo mbese muri make kumwe bavuga ngo urugamba rubarwa n'uwarugiyeho n'uwarwitabiriye, cyangwa nijoro rikabarwa n'uwariraye. Hari amamama najyaga numva bavuga ko kubyara bigora ndetse bikanaryana cyane. Ubundi ngo iyo umuntu agiye kubyara aba yumva wamuha amahirwe atazongera kubyara, ariko bitewe n'ukuntu umwana aryoha ntabwo ibyo byakunda, arongera akabyara akihangana. Uri kumva ukuntu ababyeyi bacu baba badukunda, ariko twarangiza tukabarumbira tukabaviramo ibyo ntazi. Rimwe na rimwe tukajya tunababera ikigeragezo, tukabatuka tukababwira nabi. Niba uri umujene cyangwa se uri umukobwa n'undi muntu uwo ari we wese ukaba uri urubyiruko, jya wubaha umubyeyi wawe. Niba usuzugura umubyeyi wawe umenye ko uba uri gukora ikosa rikomeye cyane. Nawe uzicuza igihe uzaba wagize abana nkawe. Igihe uzaba wagize abana nkawe umenye ko uzaba ufite ikibazo uzicuza. Wa musore nta kindi yakoze, yaramuteruye amujyana kwa muganga. Twigarukira hano kwa muganga, kumbe wa mukobwa wa mukanya wa muganga anakora ahangaha kuri bino bitaro. Baranga bari kuvuga nti terega ntabwo nakwizera, nta mpamvu nimwe mfite yo kukwizera. Ngaho nyereka gihamya cyatuma nkwizera se. Niba ari biki bari kuganiraho simbizi.
uyarangije aravuga ati okay, bisa nkaho n'ubundi no kuva na kera hose utigeze unyizera, ariko njye mfite gihamya hano, njye mba nabisoje rega, singa uyu mukufi we niba ari inde, aba bantu njye ndi kubakemanga si shyashya. Ati uyu mukufi si uwe se? Uyu mukufi ni uwe, ureba ahangaha, mwabantu mwe kubyara biraryoha. Ni nayo mpamvu niba wicaye aho ngaho rwose uzi ko wabuze urubyaro cyangwa uzi mugenzi wawe wabuze urubyaro, hamagara kuri iyi nimero ureba kuri screen yawe, uyu muganga araza kubigufasha. Mu ngimba nababwiye ahantu h'ubwenge, ntabwo uzareba inkuru zacu gusa ngo ukuremo ibintu by'ubwenge gusa, ngimba nanabahaye n'ahandi hantu nyine mwakura n'utundi tuntu twabafasha no mu buzima busanzwe. Nose ntabwo ukeneye kubyara nk'abandi, nta nshuti yawe ufite se yabuze urubyaro kandi ukeneye kubyara. Erega nta muntu n'umwe utifuza kubyara, kubyara ni byiza birakarama. Rero hamagara kuri iyo nimero muganga azagufashe. Nk'uyu mubyeyi wari ugiye kubyara, burizi iyo umaze kubyara ukareba akana kawe, akampucuru kawe watwise amezi 9 yose ukabona ararangiye ukakabyara, uzi ukuntu biba biryoshye? Uzi iyo wagiye muri baby shower, hey, ndakubwiza ukuri biba ari ibintu by'uburyohe gusa. Rero nta muntu n'umwe utakwifuriza kubyara, ni nayo mpamvu bakubwira turakabyara. Iyo ukoze akantu keza umuntu arakubwira turakabyara mwana wa. Namwe mujye mubibwira abandi rega, biba ari byiza. Ahangaha bamushyize mu kagare, bagomba kumujyana bakajya kumubyaza. Nkwibutsa ko nawe wabuze umukunzi, niba ukunda bukunze bose bagutera indobo ugakunda ukibaza ariko se nakosheje iki, nacumuye iki ku Mana? Igisubizo ni kimwe, hamagara muganga araza kubigufashamo. Aba basigaye ahangaha yavuga ati koko nawe ubu waje kwaka akazi, ati cyane rwose ndagashaka. Uri kubona ko darinzanye n'amadokima nyine, ibyangombwa, amaseve n'ibindi byose narimbizanye ahangaha na degree byose kugira ngo mbibereke mu makazi. Uyu aravuga ati ja urambabaje rwose, ngewe si ibintu byangaha byose ko ari jye mbigenga, ni jye manager wahangaha sibyo? Rero ariko nanone akazi ntako kabisa, ntako wabona aho wanyura hose, ntako wabona. None ugakora ikosa nka ririya wowe ukagira impuhwe nka kuriya ngo uzumva uzabona akazi. Urase uriya mugore uzanyura muzi? Ni umugore wawe se? Ntuzi na nyirawo? Uriya mugore njye ndamuzi sibyo? Ariko naje gusanga abantu mugira impuhwe cyane, rimwe na rimwe binabakora wumva ikigabo kiranga ni igitindi, ni ikigome. Uyu yaravuze ati n'ubundi akazi nashatse ko ari ako manaje ko bawumva ugafite, reka nigendere nyine nta kundi. Sasa uyitegereje ku birenge by'umusore, wibuka umusore uranga yiyambariye amasashi ku birenge, yararebye aravuga ati uyu muntu rero aho kugira ngo abone akazi ko manager, hari akandi kazi ahubwo namuha. Icyafase uko ari akazi sakora. Yaramwitegereje guhera hasi kuzamura hejuru, yahise amubwira ati umva musore, mwana muto buhagaze, igisaza kiranga kiranubahuka cyane, wenda kuba yamwita umwana ntaribi, ariko kureba kirya ari gukoresha. Atanga rero nakubonera akazi kajyanye n'uko umeze n'uko ugaragara, appearance yawe rwose hari akazi bikwiranye n'ukuntu uba witwaye n'ukuntu uba wambaye. Aha nakubonera akazi neza byahita bihuriramo, ahubwo ako kazi uri kumva wagakora. Wibuka umusore n'umushomeri, nta kazi afite, no kubona 5 z'amayinite biragoranye. Sinzi niba yakanga. Yaramubwiye ati nyine wambwira nkumva ko kazi kariko, nkumva ko byakunda nagakora. Umusaza urangana nasuzugura cyane, aterega nta kumva ko byakunda kugakoraho wagakora, kinamuseka cyane. Buriya nujya kuvugana n'umuntu ukabona muri kuganira ushaka ko muhuza, ukabona ari kuguseka cyane agukwena kwiryaho byadanje, ujye umenya ko uwo muntu asa n'uwagusuzuguye, kandi nyine nibuka guca agasuzugura. Umuntu agusuzugura tubundi ku bumenyi bwawe. Ibyo byarabaye, umusore byarangiye yemeye akazi. Dore akazi bamuhaye nawe undebere, bahise bamuha akazi ko kugira gukora amasuku. Babonye yambaye amasashi, baravuga ati shaka akazi niko kawe kabisa, aho biranahura nta zindi nkweto uzakenera, jya mu kazi. Nuko umusore yahise azangaha atangira gukora akazi ko kugira kwikorera amasuku muri tuwarete, aho abantu batambuka ahita hakora amasuku. Nawe urabizi nyine amasuku yo kwa muganga, niko kazi bahise bamuhereza. Gusa umusore ntandi mahitamo yari afite. Buriya baravuga ngo ushaka inka ryama nkayo. Igihe rero uzumva ushaka amafaranga utashobora gukora akazi akariko kose, menya ko ayo mafaranga nta nayo uzabona, uzarinda upfa utayabonye. Ibyo byo bizirikane. Rero ikiza, niba ushaka amafaranga iga no kuyakorera, kandi uyakorera ibyanyabyo ubikuye ku mutima. Akako ndakurabuye n'akantu k'ubwenge. Ndetse
ahangaha yaraje aramubwira ati ntureba ahubwo ibintu bihura byibuze ubu noneho bimeze neza byiza cyane, kora akazi kawe rwose, amafaranga yawe nzanyaguhera ku gihe, zajya nyaguhera ku gihe rwose bikurikirane. Uyafashe ahangaha ikiroso aravuga ati ngomba kugakora nta kundi, gusa akomeza gucunga kiriya kigabo hari ukuntu yakibonye, ubundi hari umuntu ureba nawe ukabona icyizere umufitiye ni hafi ya ntacyo. Yatangiye kumukurikirana, witegereze kubera icyo ari kumukurikirana ureba akantu ku kandi. Barakwereka ahangaha nawe hari uwari uri kubyara byamukomeranye. Mwabantu mw'icyo ngiye nkomeza kubabwira rubyiruko rugenzi rwanjye, ndababwiza ukuri ibintu byose mukora mujye mwubaha ababyeyi banyu. Ngiye buri ngeze n'ahantu ibintu binandambiye, ahantu ngiye rwose mbona umwana w'umujene usuzugura nyina, agasuzugura se, cyane cyane by'umwihariko agasuzugura nyina, amenye ko ibyo bintu azabibazwa. Reba urugamba ababyeyi bacu baba barwanye, reba inzira biba byanyuzemo kugira ngo bagere aho bakubyara. Yamara kukubyara noneho akirengerana bya bibazo bindi ugenda umuteza mu gukura, ugenda umuzanira ibibazo. Ngaho wagiye warwanye, baraje kumwihaniza, warwaye agiye kukuvuza n'ibindi byinshi, warangiza ukamusuzugura. Niba uzi kujya usuzugura ababyeyi bawe, genda wicara ahantu wiherera uvuga ati nduwa feke, ngomba guhinduka. Sasa ngo ko hari uwari uri kubyara, cya kigabo kinjiye aho yari ari kubyarira. Ibi bintu nta nubwo biba binemewe. Niba utari umuganga, utari ku rutonde rw'abari bubyaza uwo muntu, winjira mu cyumba ari kubyariramo gute? Witegereze, wa mugabo yaje agana hari amafaranga ya wa mugore. Mana yanjye nawe undebere, yatangiye kuyoragura amafaranga y'uriya mugore. Uriya mugore yari afite amafaranga menshi, uwari uri kubyaza arabibona, abona ko hari uri kwiba amafaranga, arahije aravuga ati ntago bishoboka. Nawe undebere ukuntu abaganga bajya bakora amakosa rimwe na rimwe, umuntu yanagira ibibazo bakabimushinza, ugasanga ari kuburana avuga ati ntago ari jye wabiteye. Ubu se ko atawe umuntu wari uri kubyara akaza kureba uri mu mafaranga biramumarira iki? Yaje avuga ati umva we, waretse amafaranga y'abandi. Iki kigabo cyafashe amafaranga amwe make, kiravuga ati funga umunwa, ni nko kumucecekesha. Cyayamushyiriye mu mufuka, kiravuga ati fata hangase nyine, gabanya itiko, uri kuvuga ibiki? Fata ayo mafaranga uyajyane, ndabizi urayakeneye. Sasa abangaba bahise batangira kwiba amafaranga. Undebere nawe, umugore ari kugise, ari kuribwa, uwakamufashije ari mu mafaranga. Nawe undebere ukuntu kuvanga inshingano n'ibintu bidafite gahunda rimwe na rimwe bishobora kuzagukoraho, ukazafatwa. Kandi iyo ufashwe urahanwa. Bafashe amafaranga yose y'uriya mugore, ntibamusigiramo na duke, yose barayatwara. Nawe igise kiri kumurya, yabuze umufasha, kandi byitwa ngo hari umuganga. Aka kajura kamaze kwiba, kahise kagaruka ngaha kaza kigira nkaho nyine hari ibyo kari karimo. Kaje kavuga tumva, komeza ushyiremo akabaraga, please ushyiramo akabaraga. Gusa umutima we wibereye ku mafaranga. Abakorera ahangaha bose ni abajura n'ibisambo byigendera. Uyu yakomeje gushyiramo imbaraga, ku bw'amahirwe uriya nta kimana itakorerega. Igihe cyose wayisenze iragufasha, ikuba hafi. Yarabyaye kandi abyara neza, yaje yishimye. Ni igihe cyo kumucyura, yari amaze no kwishyura amafaranga. Sasa ahangaha barakwereka ari kugenda, agasakoshi katakaye hasi, wa musore arakamuzanira. Noneho ikintu gitangaje kurushaho, uyu mugore nta nubwo yibuka ko uyu musore ari we wamufashije. Yaramubwiye ati mabuja rwose fata agasakoshi kawe ahangaha kari gatakaye hasi. Aravuga turakoze cyane rwose, urakoze cyane kandi Imana iguha umugisha. Ariko hagati aho ngaho reka ndebe ko naguha ahangaha n'utudolari 100 ureba akantu waguramo. Ibaze kujya kugufasha cyangwa se umuntu agiye kuguha utuntu two kuguramo uturindazi cyangwa se utuntu two kurya, akaguha ibihumbi 140, nawe ugatekerezaho ako kantu. Agiye kurebamo yabuze amafaranga ye, ahita ahaguruka avuga ati ibi ntabwo bishoboka, amafaranga yanjye ntabwo nayabura, kandi yari amafaranga menshi cyane. Yari amafaranga menshi, nari mvuye kuri banke njanga kwipimisha. Ati umva mabuja rwose bitware gake, uri kumva ikibazo cyabayeho kuba wabuze ayo mafaranga ntabwo cyabereye hano mu bitaro. Ikibazo hano cyabereye ishobora kuba ari inzira waciye. Ikindi kandi akuse uyu musore si we wamuzanye, dore umuntu wagutwariye amafaranga n'uwo musore. Nawe undebere, bahise bafata icyaha bakigereka kuri uriya musore. Nakubwiye ngo hari abantu ureba ukajya ubarebera inyuma ukabona ni abakire, nyamara ubukire bwabo ugasanga bwavuye mu kugira nabi, ugasanga bwavuye mu guhemuka. Ese ubwo bukire muba mwumva bubaryoheye?
ati uriya musore rwose ni umutindi, reba inkweto yambaye, gute se ataba yatwaye ayo mafaranga kugira ngo ajye kuguramo inkweto? Gute ataba yatwaye amafaranga kugira ngo ajye kuguramo imyenda? Gute? Niwe wayatwaye. Wa musore utanga amafaranga y'abandi. Umusore anga no kwisobanura biragoranye, batangiye kumuharabika bamubwira ati zana amafaranga y'abandi, niwe wayibye. Ati ndebera inkweto yambaye amasashi. Sasa umusore uranga yararakaye, arangije aravuga ati ibi nanjye ndabirambiwe rwose, mwese ndabarambiwe, ibi ntabwo nabishobora kubyihanganira. Ese ubundi nakwihangana kugeza ryari? Reka nze ndaje nkwereka wumve unitegereze ureba akantu ko kandi. Njye mba nabazaniye inkuru ngufi muri buze kureba mu gasoza kandi baryoheye mukaniga. Umuntu utigiramo rwose aba ari kuntenguha, amenye ko nzabimubaza umunsi twahuye, nzakubaza. Ndetse hano umusore yahise avanayo telefone, arangije ayereka wa mudamu umaze kubyara, aramubwira ati akira irebera ahangaha, hari akavideo yatangiye kumwereka. Kumbi ubwo wa musore yakurikiranaga uriya muganga cyangwa se kiriya kigabo, yahise afata video yabafashe bari kugira gute kugabagabana ariya mafaranga y'uriya mugore. Rero yaba recordinze bafata video. Namwe mushaka kumvugisha cyangwa se tugahurira WhatsApp tukiganirira, njye ntari biryanjye. Nimero yanjye mwamamagaraho ni 079 330 63667, hanyuma tukicira ingira, rega nta bidanje, twese turi famiye. Niba ushaka kunyandikira WhatsApp unyandikira kuri iyo nimero, niba ushaka no kumpamagara umpamagare twiterere story, nta bintu bya danje rega, nabiba bihambaye. Ubwo bari kugabagabana amafaranga, umusore yaje avana agatelefone aravuga ati aba bantu ntabwo ari shyashya, nawe ntabwo yabize. Akimara kubabona yahise atangira gukamera, wibuka n'ibigambo bibi kiriya kigabo cyamubwiye kare, ati umuntu ugira impuhwe uri kubona wazagera kuki? Kuba wagaragaje umutima mwiza bihambaye uzagira kuki we wagasore we? Kumba ahangaha byose ni inkuru yababwiraga. Cya kigabo cyahise kimwambura telefone ngo kirebe neza ibyo bari kuvuga, niba ari ibyo cyarebye. Ibise bishoboka bite? Ibintu ntabwo byumvikana gute yadukame. Sasa ahangaha iyo umuntu akweretse ikimenyetso akakwereka gihamya, sha umenya ko kakubayeho. Ati mabuja rwose n'uno mugabo yabikoze, ikikubwira ko abantu nabo baba badahuza. Abantu bose bakora ibi bundi biba bigoranye ko banahuza. Bahise batangira kwivananamo. Wa muganga aravuga ati uyu ndiwe wabikoze, undi nawe ati ntago ari jyewe. Sasa yatangiye kubasaka bakuramo amafaranga ye, fa kuba yabonye n'imifuka bagiye bayashyiramo, bagomba kumusubiza ibye. Aturi guhakana ko aya mafaranga utayatwaye, none uyu yari amafaranga menshi cyane. Hari amafaranga ubundi baguha ukumva bisa nkaho baguhinduriye ubuzima. Nawe utekereza nk'ina amadolari 100 ugasanga nye ni nk'inoti nka 200, uri kumva n'amafaranga menshi cyane, yandi ushobora gufata neza ukarara mu kirere, ukajya urara wambaye inkweto wumva ari ibintu bya danje. Sasa nta kindi yakoze, yahise yamburana wa mukobwa we yari afite. Uyu mukobwa avuga ati mahuje rwose ngewe ntago ari jyewe, ndabinginze. Ikintu batari banazi noneho batari banasobanukiwe, uyu mukobwa niwe nyiri bino bitaro. Ubundi hari ukuntu umuntu ashinga ibitaro bya prive bitewe n'ukuntu adakunze kuhaboneka cyane, ugasanga n'abakozi be ntibamuzi, ugasanga nyine afite umuntu ubashinzwe akaba ari nawe ubangaja, we akajya abona amafaranga aje gusa. Uyu rero no munsi yari yiyongoje kuza ku bitaro bye ariko mu buryo bw'ibanga. Nawe ndebera ibintu hasanze. Ese mwabantu mwe kugira neza bibatwaye iki? Mwagiye mugirira neza bose ko mutaba muzi ba boss banyu. Uno munsi ashobora kuba atari boss wawe ariko ejo akazaba boss wawe. Rero niyo mpamvu ibintu byose ukora utashyizemo discipline, nta kinyabupfura kibirimo, ndetse ukanazanamo ibintu by'ubusambo, umenye ko ibyo bintu bishobora kuzagukoraho rimwe. Nibyo ibintu by'ubusambo bigira amafaranga, cyangwa se ibintu by'uburiganya urayabona na menshi, ariko se ayo mafaranga uba wizeye ko azaramba? Nta mafaranga ushobora kubona akanya gato akanagenda mu kandi kanya. Ni n'amafaranga ashobora kwicira hazaza hawe. Igihe abantu bose bamenye ko uri umugira nabi, urya ruswa, ukora n'ibindi bigiye bitandukanye, sinzi ko hari uwakongera kuguha akazi muri company. Ubu se nk'uyu muganga ninde uzongera kumuha akazi? Uyu mugore yahise ababwira ati ndashaka ko mwese uko muri babiri muvanga ntarahamagara polisi. Ntabwo nari nzi ko mfite abakozi nk'aba ngaba mu bitaro byanjye. Ubwo se abandi bazaga kwivuriza noneho byagendaga gute? Nawe nyine wakwibaza abandi bavuye mbere y'uno mu mama, nawe wabyibaza ukibaza
byagendaga gute? Ubwo urabyumva, barabasahuraga noneho bo bakanabiceceka. Hari n'abantu banga kuvuga erega, ugasanga umuntu niba bamukoreye akantu ngo sinavuga, udasanga nyine binkozeho, ugasanga nuko biragukoraho iki? Jya uvuga ukuri, uvugisha ukuri, abahanwa bahanwe. Niba ari umuntu ufatirwa uduhano nyine batumufatire kare. Sasa ahangaha yagombaga kubirukana bose bakagenda. Nkomeza kubibutsa, niba ufite ikibazo mu byo navuze aha hejuru, hamagara izo nimero ureba kuri screen yawe, muganga araza kugufasha. Ese urwaye igifu, wabuze urubyaro, wabuze ugukunda se, urugo rwanyu ruhoramo amakimbirane, ese ufite inyatsi? Hari abantu bagira inyatsi, wakora ibintu byose bikanga, ukibaza ese bigenda bite, kandi abandi ukabona baratera imbere umunsi ku munsi. We hamagara, muganga araza kugufasha. Si ibyo gusa, n'ingo zihura mu makimbirane, bahura barwana guhera ku wa mbere kugera ku wundi wa mbere, umwaka ukisunika ukarangira, undi ukaza, namwe nimuhamagare muganga araza kubafasha. Indwara z'abagabo zose arabafasha, abagore nuko. Abagabo noneho binanira gutera akabariro, burarega nta kuntu wakwitwa umugabo mu buriri bikunanira, uri umugabo gute se? We hamagara muganga aze kubigufashamo, urebe ibyo ari byo. Nawe kandi wa mugore we, ushobora kuba wateretera umugabo wawe da. Nose niba urebye no nkuru umugabo wawe atayirebye, ntago wamubwiye ati nose kari akabazo ko kadukomereye katuma tutabana neza, waretse nkakugeza kwa muganga akagufasha. Umuganga ahita abikora byihuse direct, kandi ibintu bikaza bimeze neza cyane. We muhamagare, uzagaruka uze kutubwira uko byagenze. Gusa inkuru nziza nizo tuba dukeneye gusa, uko muganga wanjye ndamwizera, arabyumva cyane, abikora neza ruzungu, akoresha imiti myiza cyane rwose y'umwimerere iva mu bimera. We muhamagare, uzaza kumbwira mu nyuma, umbwira uko byagenze. Sasa ahangaha n'uyu baramwirukanye, we yari ashatse kuzana ibintu byo gusaba imbabazi. Urasaba imbabazi gute kandi nawe uri igisambo? Sasa agakobwa karebye uriya musore, karamurakarira n'umujinya mwinshi, ariko ntacyo kanamukoraho, ntacyo kamukoraho, ukatanamunesha se kamugira gute? Uyu musore yajanga avuga ati mabuja, rwose ndishimye kuba wabyaye, birandyoheye cyane, biranezeje. Ndetse ikiza nuko uno mumama yahise anamenya ko uno musore ari nawe wamufashije kare, bitewe n'ibibazo yari yibereyemo. Ibaze ko atanamwibukaga nyine, nawe umva ubwo buribwe, ibaze ko atanabyibukaga. Uyu yaravuze ati rwose Imana ishimwe, ndishimye cyane. Sasa uyu mumama nawe agiye kumusubiza, yaramubwiye ati ntago ibyo bihagije gusa ngewe mu by'ukuri nkubwije ukuri uko nakubonye, usa nk'umumarayika waturutse mu ijuru Imana yohereje ngo uze umbonekere, uze unyigaragarize, umfashe ubwo narindi mu bibazo. Rwose Imana ikumpera umugisha. Ikindi kandi ndashimira Imana cyane by'umwihariko kubw'umwana wanjye yavutse neza, ikamumpa mu mahoro. Nawe muri aka kanya ako kazi wakoraga nkagukuyemo, ni wowe mpinduye manager. Wibuke icyari kiri manager ni ikigizi cya nabi, ni ikigome, kirya ruswa, kiba abarwayi, kigira gute. Uri kumva uwo muntu kumushyira muri business yawe biba ari ikibazo. Rero aho uyu nguyu yahise amubwira ati muri aka kanya rwose nguhindura inshingano, ntabwo ukiri umukozi w'amasuku, ubu muri aka kanya ubaye manager w'ibitaro. Ni wowe ugiye kubikurikirana akantu ku kandi, ni wowe ugiye kujya ubyitaho. Genda witunganye, ufate izindi nkweto, reka nze ndaje nguhe kashe kujye gufata amafaranga. Yamufashije, nta mpamvu yatuma nawe atamufasha. Ariko nanone umuntu wakwitangiye nk'uko uno musore yitangiye uriya mu mama, sinzi ko nawe wamureka gutyo gusa. Wibuke yemeye yambara ibirenge kubw'uyu mu mama, yemeye akora buri kimwe cyose, aba n'umukozi wo muntu uze muri toilette kubw'uyu mu mama. Umusore nawe byaramurenze, arishima, ibyishimo byari byose, aravuga turakoze cyane ma. Niyo mpamvu mwa bantu mwe, ineza mugenda mugirira abantu, mujye muteganya ko muzahura nayo. Eida ushobora guhura nayo ubu ngubu, cyangwa se hazaza igihe utazi. Na wa muntu ureba ubona rwose ari umuntu uri aho ngaho utifashije, uriya muntu ashobora kuzaba umuntu wifashije, Imana yahinduye amateka, ukazasanga niwe muntu uri kuguha akazi. Mujye mugira neza, mwigendere. Ako niko kantu nge nabona mbabwira, ubundi Imana ibampere umugisha mwebwe mwese twabanye. Duhure mu kubutaha. Ciao ciao.